basuje abakunzi bicano ari 1000 hits tubashishikariza gukora subscribe noneho kandi kuri ako kazogera urabona utundi tugiye dutandukanye kandi akanditseho all ikindi kandi nimba wakunze buri video dushyiraho kora like nimba wumva wifuza ko yagera ku bantu bawe unakoreshe mu gikoni cyacu tugiye kurebera hamwe uburyo wategura ifunguro ry'akawunga ni rya funguro uzasanga nimba wariteguye mu buryo butari neza risagira ikibazo cyangwa ingaruka ku buzima bwacu ari nayo mpamvu usanga bamwe na bamwe barikunda ariko ugasanga ntibakunda kuriteka bitewe n'uko baba bafite impungenge z'uko batayitegura neza rero uyu munsi tubafitiye uburyo budasanzwe ushobora kuriteguramo kandi ukaritegura neza hahandi uba wizeye neza ijana ku ijana yuko riba rimeze neza rero ku bakunzi b'iryo funguro nimucikwe gukurikirana neza kugira ngo urikunde kandi ujye uritegura neza gutangira gutegura akawunga kacu ikintu cya mbere uheraho ni uguteka amazi maze kubona ko amazi yahiye ushobora kugabanya amazi bitewe n'ingano y'ifu ufite ari byo bita mu Kinyarwanda kudahanura ushyiramo ifu ugatangira kwarika urarika n'imbaraga nyinshi ndetse unashyizemo umuriro mwinshi handi ubona ko kafashe umuriro ugakomeza ukarika rero kugeza hahandi ubona ko gasa nkaho gahiye ariko ntago ari hahandi uba wizeye ko kahiye neza ijana ku ijana bitewe n'ahantu uherereye hari abakoresha amakoma mu rurimi rw'ikinyarwanda hari abakoresha amasashe biterwa n'agacurimo ndetse n'icyo kubona hafi bikoroheye twebwe ahangaha rero twifashishije amasashe uragafata ukagashyiramo neza ukazinga rwose neza mu buryo bwiza hahandi uri bugashyire mu kindi kintu wateganyije haba isafuriya kugira ngo bitagira ahantu bihurira n'amazi tubibutse ko iyo sashi ubayikoreye isuku neza handi ubona ko nta mwanda ifite bitewe n'ingano y'akawunga ufite uragenda ukazana amazi ugatangira ukagenda uyasuka ku ruhande neza witonze kugira ngo hatagiraho ahurira n'ako kawunga noneho biba ari byiza ko ushyiramo amazi ubona ko aringaniye iyo umaze gushyiramo amazi noneho urapfundikira neza ugatangira ugacana ucana byibuze nk'iminota 15 aho ngaho ugapfundura niho uba wizeye ko kawunga neza gahiye ijana ku ijana iyo ubonye ko kahiye ugakura muri ya masashe ukakarura murabona ko rivuyemo ifunguro ry'akawunga rimeze neza ahandi uba wizeye neza ijana ku ijana yuko rihiye kandi nta n'ikindi kibazo gisigayemo rero mwebwe mukunda iri funguro rwose nabashishikariza kugira ngo mujye muriteka muri ubu buryo ahangaha niho uba wizeye ko bimeze neza rero mwakoze gukurikirana 1000 hits comment yanyu subscribe byose turabikeneye naho utaha